Shuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikigano Hotel Intambwe Muhinzi turizinduye cyane tugeze mu karere ka Nyagatare inyuma yanjye murahabona inka iyo mubona inka ubu byo tujye kuganiraho mwamaze kubisobanukirwa tujye kuganira ku mata kuri uyu munsi turasobanukirwa ubuziranenge bw'amata amata afatwa gute akamwa gute agezwa gute ku ikusanyirizo ariko ntabwo turi ubiganira no ku muhanda ariko iyi niyo nzira itwerekezaho tugiye ku ifamu ndetse na MCC aho tubona amata ku borozi niho tubasura aho inka yerekeje natwe niho twerekeje tugwaye ikaze mu kiganiro cyacu gwino dutemberane Nyagatare fitimo kunzi wa televiziyo Rwanda noneho by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Hotel Intambwe Muhinzi Mworozi tugeze kuri Dahari twahereye mu mugi Nyagatare ariko noneho tugeze aho twagombaga kujya ni mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Nyagatare akagari ni Ryabega ariko tujye kuganira n'umucungamutungo wa koperative abashumba beza tujye kuganira n'undi kubuziranenge bw'amata aradufasha neza kudusobanurira amata yujuje ubuziranenge akomba kuba meza ati bakira amata gute bayakorereha ibihe bipimo ibyo byose turajya gusoza ikiganiro amaze kubisobanukirwa by'umwihariko nahawe kugira ngo ukurikire waba umworozi ndetse niyo waba utari umworozi ariko ugomba kumenya ubuziranenge bw'amata amata tunywa mu rugo ubuziranenge bwayo bukurikiranwa bute agomba kuba ari kubihe bipimo ibyo byose turabisobanukirwa mu kiganiro cyacu icyo usabwa warakimenyereye nuko utava imbere ya televiziyo yawe uyu munsi dushobora gusoreza ku kizamini ukurikire utaza gutsinda tuguhaye ikaze uraho neza sanzu umwami Esidras muraho neza mumeze mute tumeze neza hano ku ikusanyirizo gahunda ubukuru ubu ngubu zimeze gute ikusanyirizo ryacu byitwa abashumba beza Dairy Cooperative yego duherere mu murenge wa Nyagatare akagari na Karyabega umudugudu wa Rugendo ni ikusanyirizo rifite abanyamuryango bagera kuri 73 harimo abagore 14 urubyiruko ni 6 yego iryo ryo iyo ni incama cy'ikusanyirizo ryacu twatangiye gukora mu mwaka w'2009 ubwo abanyamuryango yivuga na borozi iyo mvuze abanyamuryango niba aborozi bagemura amata hano kandi batanze umugabane twaba dufite n'abandi bantu bagemura amata ariko batatanze umugabane abo tubafata nk'abakiriya bacu yego ntabwo ari abanyamuryango ntabwo ari abanyamuryango yego hanyuma rero hano ku ikusanyirizo ry'amata nibihe bikorwa by'ingenzi muhakorera wano kwikusanyiriza ibikorwa by'ingenzi dukora igikorwa nyamukuru twakira amata tukareba ubuziranenge bwayo nyuma yo kureba ubuziranenge bwayo tukayakonjesha tukayagemura ku Nyange kuko Inyange ni umufatabuguzi twagiranye amasezerano yo kwakira umukamo w'aborozi bacu wose yego hanyuma rero tugere ku gikorwa cyo kuyakira no kuyapima duhere kuyakira iyo mukiyakira amata muyakira mute muyakorera ibihe bintu by'ingenzi ni bihe bikorwa bikorerwa ku mata mu gihe cyo kwakira amata iyo umworozi ageze hano igikorwa cya mbere dukora tubanza kurako amata yiwe yujuje ubuziranenge mu buziranenge duhera kukureba ishusho y'amata dukoresha tukareba esa y'amata ntagaragara mu mwanda bisanzwe ibyatsi amasazi esa y'amata ntashobora kuba arimo amaraso ese ryabara ry'amata meza tuba dukeneye tukanza tukareba ko ariryo iyo etape twayivaho tukajya kuri cya kigero cyo kureba ese uyu mworozi wagemuye aya mata ye ntago yabashyizemo amazi ngo dutangiye gupima bwa buziranenge yego tukareba nimba nta mazi umworozi yaba yashyize mu mata tugakora igipimo bita lactodensimeter tukareba ingano y'amazi arimo twareba ari amazi n'undi agomba kuba asanzwemo mu mata ko amata agomba kuba arimo amazi ngo amatemba buzi bisanzwe ariko atari ayo umworozi yongeye atari umworozi yongeyemo yego hari ibipimo natwe imibare tuba tugenderaho n'ibipimo ayo ayo icyo gipimo cya mbere twasanga ari kizima tukajya ku gipimo cya kabiri gipimo cya kabiri tureba ese aya mata umworozi yazanye noneho tugakora igipimo cyo gupima alukoro tukareba nimba nta murara urimo nimba nta mubanje urimo cyangwa se nimba atakamye nk'irwaye ifumbi ibyo nabyo turabireba tugakora igipimo bita alukoro test yego dufata alukoro tugashyira muri gane tugashyira mu mata tukavanga tugashyira kuri petri dishi tukareba iyo ayo mata ibyo byose mvuze nta mwanda urimo nta mubanje urimo nta n'ifumbi nk'irwaye amata ntavura ariko iyo birimo amata avurira kuri ka petri dishi dukoresha dupima ubwo ni ka gapima ka gapima twakoresha gahari yego ka kandi kameze nk'agasahani yego amata itavuriraho iyo avuriyeho icyo gihe amata aba yapfuye ntabwo twayakira iyo tuvuye kuri icyo gipimo reka tuvuge ko igipimo cya mbere cy'amazi twasanze nta kibazo kirimo n'icya rukoro tugasanga nta kirimo tujya ku kindi gipimo cya gatatu yego ariko ngarutse inyuma kuri cya gipimo cy'amazi twapimaga
mwabonye ko tubijyanisha n'igipimo cy'ubushyuhe yego kubya turebe aya mata nubwo arimo ku kigero cya mass density ese ubushyuhe bwo bungana gute kuko bigomba kujyana n'ubushyuhe ubundi ku gipimo cy'amazi amata agomba kuba ari hagati ya density ya 0.26 kugera kuri 0.32 ariko ku bushyuhe bwa degree celsius 20 ubwo urumva ko isanzwe ubushyuhe buri hejuru ugasanga amata afite nka 0.24 ukorekitinga iyo era ukareba urabikosora ese ninjyana kuri bwa bushye bwa degree 20 aya mata y'umworozi aragera ku ireme rwite rya kangahe kugira ngo amworozi atarengana cyangwa se nanye ntakira amata apfuye ukiraho ngaho se umworozi ntashobora kuza wenda turibuze kubigeraho ukamubwira ko ubushyuhe buri hejuru yaba ari mu nzira cyangwa ari mu rugo akazashaka uburyo ashaka kwikonjeshereza ngo atahura na cya kibazo urakoze cyane ibyo ntago yabikora kuko byose biterwa n'amasaha nimba umworozi ategetswe kuba saa 2:30 amata yose yashuri kuyabuganiza urumva najya muri byanjye kwanza kwikonjeshereza ngo ahore naye yatereka ngo ahore ya masaha aramufata amasaha namufata cya gipimo cya rukoro twavuze twapimye cyo kigendana n'igihe igihe umworozi yakamye aho amata yakamye naye yateretse kiraza kumufata ya matata urumva nawe ntago ajya kuriganya nariganya ku gipimo cya density kireme bwite akayatinza yateretse ya rukoro iraza kumufata yego hanyuma rero mumaze gupima cya tumaze gupima rya reme bwite n'ubushyuhe turabupimye yego dupimye na rukoro turako nta muraro urimo ifu ya nkirwaye ifumbi cyangwa se umubanji cyangwa se nimba nta nkaya kamye umuhondo turajya ku gipimo tuvuga dusozerezaho hano cyanyuma turareba noneho ese nta bisigazwa by'imiti biri muri amata amworozi yatuzaniye nibwo rero turi dukora antibiotic test ubwo iyo miti muvuga ni imiti ishobora kuba biri mu bicuba cyangwa ni imiti ikoreshwa ku ni imiti ikoreshwa mu bworozi babaha amatungo yego so nk'imiti turebamo rero cyane cyane turebamo imiti iri mu bwoko bwa penicilline tukareba n'imiti iri mu bwoko bwa oxytetracycline hari n'imiti bagaburira inka iciye mu kanwa iri mu bwoko bwa sulfonamide yo kugabura yego iyo kwakorera izo nose na antibiotic ishobora kugira ibi ingaruka ku mubiri w'umuntu so rero tukazireba nimba iyo mato umworozi yazanye nta bisigazwa by'imiti birimo aho tutaza kuyakira birimo tukagabura umuturage umworozi tukarema icyo bita ubudahangarwa ku miti so rero icyo gipimo nacyo tumaze kugikora tugasanga bya bipimo byose uko ari 4 umworozi ni bizima ari clear kuri ibyo amata ni meza amata yiwe hajyaho etape yo kuyapima ku munzani tumenye ingano nk'uko wabibonye turebe ese uyu mworozi nubwo iki gicuba kiwe tubona ari kinini harimo amata ni litiro zingahe tukayashyira ku munzani twamara kubona amalitiro avuyemo ku munzani tukayayungurura natwe dukoresha kara gatimba kacu ubwo ni tuyayungurura turata tuyakira ajye gukonjeshwa no ubwo ndavuga iyo ubwo process yo kwakira amata ya mworozi ibishoje none iyo tumaze kwakira amata yiwe turayakonjesha ubonye ko hari muri cooling room natwe tuba tugenda tureba ubukonje ko bugenda bumanuka nabonye harimo n'umutozo ubonye harimo n'umutozo uriya mutozo nuko araga amata kugira ngo yivange neza mwa kiriya cyuma gikonjesha yego tumaze kuyakonjesha ageze kuri cyagiro cy'ubushye cya gatatu kwi cya degree celsius 3 urumva icyuma cyakonjesheje hari umwanya cyamaze tuba dukoresha umuriro harigera rimwe na rimwe udutenga ukavaho cyangwa se n'icyuma kika cyagira ikibazo natwe turongera tukaverifya tukareba bya bipimo twabikoze adanse twasanze ari nziza antibiotike ntayirimo none turasunima tukareba ese aya mata yacu ntago mikorobe zishobora kuba zakuze cyane kurenza ikigero umuguzi wacu akeneye ku isoko tugakora ikipimo cya nyuma cyitwa lisazone test mwabonye hariya water bath dukoresha dufata ari amata tugafataho sample nkeya tugafata na tablet ya lisazone tukongera tugapima tukareba amata uwo munsi yo kugemura ari kuri grade ya kangahe ya lisazone kuko nabwo turagradinga hari grade ziba zemewe kwakirwa bitewe n'umukiriya amata yifuza ubwo tumaze kubona ashobora gupasinga kuri za zorine tuyasupplyinga ku mukiriya ariwe Inyange Industry amata yacu akakirwa nta kibazo yego hanyuma ku kijyanye n'ibipimo byagenze neza ariko noneho hashobora kubamo imbogamizi cyangwa hakazamo ibyo bibazo amata ntaba ari mazima wenda harimo y'amazi menshi mwasanzemo cya kigero cy'imiti ku buryo burenze bigenda bite amazi menshi tukasanga twamaze kwakira uyo muri mukiri gupima aha tukiri gupima ku mworozi y'ibipimo bitagenze mugasanga amata tujuje ubuziranenge iyo dusanze hari igipimo cy'umworozi umworozi ku gipimo kimwe amata tugasanga tujuje ubuziranenge kubera ko amata tugomba kuyakira ariko yatambutse kuri bya bipimo byose uko ari 4 yego hari igipimo dusanga umworozi amata yatujuje ubuziranenge kuri cyo
akaba tumwemera gusubiza we mu rugo akaba yakoresha ikindi kintu akaba na tutamwemera gutwara tukayabyarira hano kuri koperative ubwo ayasubira mu rugo na umworozi amata iyo ayatwara iyo dusanze nta amazi ari nta amazi yongere mu mata amazi yiwe nta kibazo afite ku bisigazwa by'imina amata yiwe nta kibazo afite ku bisigazwa by'imiti ariko umva akagira ikibazo kuri arukoro nyine ayo mata turayamusubiza akagenda akabakoresha ibindi bintu iyo dusanze amata yiwe yongeye mu amazi kubonye ko ari cyo gipimo cya mbere duheraho iyo twasanze yongeye mu amazi ntago tujya ku gipimo cya kabiri kuko ntituba turi buyakire tuza tuyakira ku ruhande tukayabyarira haramwakira mu kimoteri ha kimoteri kirariya ayo mata ategetswe kubyarirwamo kuko umworozi ntago yemereye kuyasubizayo kuko aba yapfuye twanasanga bya bipimo byose nta mazi arimo no nta murara urimo nta n'umubanje urimo ariko twagera ku bisigazwa by'imiti tugasanga ya mata yari mu bisigazwa by'imiti nayo ntiyemere kuyasubizayo kuko none ku bisigazwa by'imiti ho n'uburozi ayo ngo ntago yasubiza no tutakugira yute tukayabyarira yewe kubera ko aba yaranigishijwe rimwe nari mu busanga amategeko yacu y'umwihariko dufite igihano kireba uwo muntu wazanye amata rimwe amazi n'amata rimwe ibisigazwa by'imiti uko ni ntagomba kwitwararika icyo gira n'ibihano agenerwa biba byaremejwe mu nteko rusange icyo gihano cyaragihabwa kugira ngo n'ubutaha atazongera atazashakira ubwinshi mu mazi atazashakira ubwinshi mu mazi hanyuma ku kijyanye no kubahugura ntabwo muguma mu gucunga gufata amata yangiritse mukabahana ariko nta mahugurwa aborozi babona ni ukuvuga ngo amahugurwa turayabaha natwe ntago dukunda kubahana cyane ubundi buri cyumweru nabwe ko nange mucunga mutungo wa koperative ngira turi yo gusura aborozi dufite zone enye babarizwamo muri buru zone hari abakora ku wa kane hari abakora ku wa gatatu n'abakora ku wa gatandatu buri zone njyayo tukaganira ku buziranenge bw'amata tukaganira ku kongera umukamo tukaganira no ku bindi bibazo baba bafite bakeneye mu inkunga kwita ku matungo yego so rero tujyayo turagana twagatse mbahana n'inshamake y'ibibazo twahuye nabyo hagati nko muri iki cyumweru aka gace kanyu katurutsemo amata twasanze ku kigero cy'amazi bingana gutya mwikosore muri ubu buryo tukabahugura mbo ikindi kintu tunabafasha iyo twagiye kubahugura cyane cyane ku ifumbi tubere ku buryo cyo bazajya bapima ifumbi ku ifamu umva aba ari itsinda twagati nkari rusange ifite ibimenyetso gutya ku ifumbi tukabibabwira muzegere no uhagarira itsinda ryanyu azabafashe turebe nk'irwaye ifumbi yariyo none igihe cyo gukama ni amata yo ntiyavange nandi kugira ataza kwangiza andi mata yose yego ibyo cyo ni ikintu dukora cyane yego hanyuma rero tugana ku musozo ni ubuhe butumwa mugenera aborozi yaba abagemura amata hano cyangwa n'abayagemura handi kugira ngo koko batazajya bahura na bya bibazo byo guhuza amata yabo kubyazwa byatewe nuko wenda atujuje bwa buziranenge yego ubutumwa nagenera aborozi muri rusange kugira ngo twitwararike ubuziranenge bw'amata icya mbere ni ukwitwararika igihe cyo gukama agakamira ku gihe akagemura amata yo ku gihe kugira ngo ataza kwangirika muri rwa rugendo yakoze yatwara icya kabiri ni ukwirinda kongera gutubura amata kongeramo amazi mu mashakira ubwinshi mu mazi shakira ubwinshi mu mazi icyo gihe nta bunyangamugayo abagaragaje ikindi kintu cya gatatu tugarutse kudushingiye ku bisigazwa by'imiti bigaragara mu mata ndasaba ndashishikariza aborozi kutivurira inka zabo inka zigakurikiranwa na veterineri kuko akenshi ibisigazwa by'imiti bigaragara mu mata kubera ko ntaba yasomye umuti yamenye ngo uyu muti uzamara ikinga gutya mu mata ntaba yasomye ngo umuti na antibiotike birasaba rero ko aborozi bitwararika inka zabo zikavurwa n'abaveterineri babifitiye uburenganzira kugira ngo amenye ngo nimba iyi nka yawe nyiteye antibiotike utegetswe kutayigemura igihe kingana gutya kutagemura amata yiturutse kutagemura amata yiturutse mu gihe kingana gutya ubwo nibwo butumwa n'aborozi ikindi cya nyuma nasaba aborozi no gukomeza gukorana hagati yabo bagahanana amakuru ukamya ngo nimba njyewe ndi umworozi ntuye muri aka gace mugenzi wanjye akaba atuye mu kandi gace ese kari agace ubworozi bukorwa gute ni iki uriya mworozi wahari yakora kugira ngo umukamo uzamuke ese akora iki kugira ngo abone umusaruro mwiza urumva ibyo nabyo babikenewe kubaza akamya ati umworozi wahari namwigiraho iki icyo nacyo cyabafasha kugira ngo barusheho no gutera imbere yego urakoze cyane Esdras namwe murakoze yego ufite umukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko umukunzi w'ikiganiro Tere Intambwe muhinzi mworozi twatangiranye turacyari mu kiganiro twatangiye tuganira ku buziranenge bw'amata ariko kandi hari ka gace mukunda muri benshi ni ukuganira
n'abantu batandukanye batari mu buhinzi cyangwa mu bworozi ariko tukaganira kuri ubuhinzi cyangwa ku bworozi tujye kuganira n'abajene noneho baradufasha kudusobanurira ibavuze ku bworozi bw'inka babyumva bate ikiboneza mvugo ku bijyanye n'amata kuko cyane cyane kuri umusa nacyo twaganiriyeho ndetse n'ibindi bibazo abashobora gukora ubworozi cyangwa ubuhinzi bose bashobora kurambageza abakora ubwo buhinzi cyangwa ubworozi ibi byose n'ubundi ni muri ka gace kacu niko tugeze mu kigano cya cyateri nambwe muhinzi mworozi ngende cyari erikajeje meze bitese yagenda biracamo korora urabizi korora inka korora ndabizi yewe bivuze korora inkumbi iki kuba ufite inka woreye mu rugo iwawe yego nko kugira ngo ubuziranenge bw'amata wumve amata afite ubuziranenge n'amata ameze gute amata y'umweru afite isuku harayo umukara aya ariko nyine amata agiye mu kintu cy'umwanda yatoko yatoko yandiri bara ikindi afite isuku nyine n'ikintu yazanyemo ikintu bajyanamo amata subwo ni iki cyo bajyanamo amata ubu ni ikintu bayazanyemo bajyanamo ibintu byinshi shaka gutwara mu gikombe shaka gutwara ikintu batwaramo amata yego ni nyine biterwa n'icyo yahisemo kuyatwara wewe uhisemo ibihe nyine amata ubundi bayakamira mu cyansi sio aya mbere maze kuyashyira mu cyansi hari abantu bitewe n'aho yajyanye na distance irimo ushaka kuyashyira mu gicuba ukayajyana ku ikusanyirizo sobo bayashyira mu bintu bitandukanye ushaka kuyashyira mu gakarito k'amata ushaka kugenda aho ngaho nyine bayagucuruza bakagweza mu gikombe biterwa ni abana b'i Kigali bajya babashinja ko ngo batazi aho amata ava hari abazi ko ngo amata ava ku igare amata ava ku nka okay hanyuma none tujye kuganira ku bijyanye n'ikiboneza mvugo cyo kumata yibavuze amirire wumva iki amirire eh amirire se yasinga amata wayiriwe nyine amata yiriwe kwiri mubanje na amata ataravura ataravura iyo yavuze bakayita ngo iki kivuguto bakayita kivuguto umusore sibyo hari umukobwa ukora ubuhinzi cyangwa ukora ubworozi wamurambagiza umukobwa worora se cyangwa uhinga kurambagiza byo biragoye kubera iki ariko byaterwa n'uburyo bukoramo hari ubworozi bwa kijyambere uwo nguwo urumva ni umuntu wagiyemo kubera business hari n'abandi nabo aba yabyutsa kuko ikiri inka agira gute uwo nguwo kenshi avuze ko abanyakigali mureba ku mitungo noneho ndabyemeye urakoze cyarebe urakoze uzareka ibyo byose ku bworozi ufiteho amakuru muri nk'ibyara nk'igihe kingana gute ntabwo ari amezi ari kure cyane y'umuntu ni amezi cumi n'angahe ntabwo ndi siyo neza ariko ni mu mezi cumi na ay'umuntu n'angahe se amezi icyenda washyira ku nka buriya wakongeraho make aba nk'amezi sagenda cumi n'abiri ntabwo ndi gusa ni hafi aho ngaho amata y'inka y'imye bayita ngo iki ntabwo mbyibuka gerageza abana se bajya banywa amata barayanywa turi kuganira cyane ku kintu kijyanye n'ubuziranenge bw'amata nk'aho iyo ugiye gukamisha amata ubuziranenge bwawe bubwirwa n'iki iyo ngiye kuyagura kugira ngo umenye ko hateye abantu bashyiramo amazi ndabanza nkanywaho nkumva ko aryoshye mbara n'ababonje mwe oya ndayanywa icyo gihe kuko ntayabasubiza ariko nyine sinsubirayo mpita mbibabwirira aho ngaho iyo ngo uzatetse ndabanza nkababaza mbese amata aratetse bati asomaho iyo abishye mpita mbyumva iyo arimo amazi mpita mbimenya ushobora kuba uri umuhanga mu kuyapima iyo atarimo amazi nta buryohe buba burimo yumva nk'umuntu muganiriye mu muhanda akakubwira ati cyangwa muhuriye mu hantu runaka ati ndi umworozi cyangwa ndi umuhinzi umufata gute fata nk'umuntu w'ingirakamaro kuko buriya inkerera umwana ko hari abantu bumva ko abantu bamwe na bamwe bagifite imyumvire yo kuba umuntu ukora ubuhinzi nta kazi aba afite cyangwa ukora ubworozi agafite kuko n'inyungu yo kuba worora biba bigusaba kujya kuba mu cyaro rero uba mu cyaro utorora udafite n'inka nta kintu biba bimaze umwana wawe nk'ubu ngubu yifashe akavuga ati mama ndashaka kuzorora cyangwa ndashaka kuzaba umuhinzi wawe mushyigikiramo ntamubwira ati ntamushyigikira uwakubwira ko barazisuka se
Ari bavuga ngo singiye kuragwa mwana wanjye isuka. Yeah. Isuka nakitwaye. Kuko nkanje nk'ubu ngubu aha nkorera mpembwa amafaranga makeye. Ariko nk'umucyaro umurima wanjye umukecuru mpingira tugabane nkagura imbuto akampingira y'imyaka yeze ndagenda tugasarura tukagabana nanjye b'i Kigali simbura ibishyimbo ubwandi babura n'ibishyimbo i Kigali ubu numva nubwo mb'i Kigali ariko ndi n'umuhinzi abantu b'i Kigali bajya babashinja ko batazi ikijyanye n'ubworozi batazi ikiboneza mvugo buriya nk'ibyari igihe kingana amezi icyenda n'ubuhe buryo bubiri umuntu ashobora gukoresha kugira ngo inka yime Ni bibiri. Kuyibangurira cyangwa se kuyitera intanga. Bitera intanga. Hanyuma ku kijyanye n'ikiboneza mvuko ku mata. Amata y'inka ikibyara bayita ngo iki? Ayita umuhondo. Kubogora amata ni ukugira gute? Kuyamena. Kubikira. Ni ukuyamena. Kuyabogora utabishakaga. Kuyabogora niko kwemena utabishakaga hanyuma se bibishaka bishaka nkuko yapfuye nakuyabyarira kuyabyarira yego urakoze cyane ukunzi wa televiziyo y'u Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro te ntambwe muhinzi mworozi kuri uyu munsi twabanye ndizana nashidikanya ko ikiganiro cy'uyu munsi cyarengera akamaro twaganiraga ku buziranenge bw'amata twabonye ko umuntu akwiye kwita ku buziranenge bw'amata kugira ngo amata atagira ikibazo ateza abayanywa cyangwa ibihombo ashobora guteza umworozi. Ibyo twabonye by'ingenzi byo gukora ni ukwita ku gihe umworozi akamira, kugira isuku cyane cyane ni ingenzi, ariko kandi tukamenya imiti dukoresha ndetse n'igihe dushobora gukama ya mata nyuma ya wa muti twakoresheje. Ibyo byose ushobora kwegera ababishinzwe cyangwa waguriye imiti amabwiriza yabyo abahari. Ariko kandi twanasoreje ku bibazo ndetse tunaganira n'urubyiruko ku bintu bigiye bitandukanye, ariko hari n'ibibazo twabajije cyane cyane twabajije ku bijyanye n'ikiboneza mvugo ku bijyanye n'amata. Twabajije amata y'inka yimye bayita amasitu. Amata y'inka yimye ni amasitu. Amata y'inka ikibyara ni umuhondo, naho inka ibyarira amezi icyenda cyangwa se ihaka amezi icyenda. Ntabwo inka yari amezi cumi n'angahe cyangwa munsi yayo, ahubwo ni amezi icyenda. Ku kindi twabajije ni igihe kubogora amata. Kubogora amata ni iki? Ni igihe umuntu ayamennye atabishaka. Ntabwo bavuga kumena amata, ni ukuyabogora. Ariko mu gihe umuntu abikoze abishaka, ndetse twanabibonye cyane nk'igihe yagize ikibazo, igihe umworozi yongeyemo amazi cyangwa harimo izindi mikorobe cyangwa ibindi bintu bishobora kugira icyo byangiza ku buzima, babyita kuyabyarira cyangwa se kuyabikira. Ikindi twabonye ni amata bayatwara he? Amata bayatwara mu gicuba bagakamira mu cyansi. Nahawe rero kangushimira wowe twabanye, naho utaha tuzahura uyu munsi nk'uyu amasaha nk'aya imbere ya televiziyo yawe, televiziyo y'u Rwanda, tuganira ku isomo tuba tugezeho. Komeza kunegwa na gahunda za televiziyo yawe, televiziyo y'u Rwanda, igena Eric Kajeje, naho utaha.